Yesu ashimwe. Turashima izina ry'Uwiteka, turashimana ku mwanya mwiza Uwiteka tuwaye. Amen. Iki cyumweru cyose twatangiye tuvuga ijuru. Imana yacu ni Imana ukuri. Yesu Kristo ni umucunguzi w'ukuri, ni Imana ukuri. Kandi Mwuka Wera ni umwuka ukuri. Amen. Mwuka Wera ni umwuka ukuri. Amen. Muri Bibiliya harani bavuga ngo mwuka ukuri. The spirit of truth, l'esprit de vérité. Amen. N'umwuka wera. So kuko turi kuvuga Imana ukuri, kugendera mu kuri, gukorera mu kuri. Amen. Gukorera Imana mu kuri, gutanga mu kuri. Amen. Kuguma mu kuri. Amen. Nibyo turi kuvuga cyane kuguma mu kuri, kuko ni Imana mu kuri. Amen. Twatangiye mwabonye batangiye Shika Dokasi yashizeho ingingo zimwe na zimwe. Twabishizeho kwa kane, kwa gatanu, n'uyu munsi kwa kane twareba ingingo ya mbere ni ya kabiri, kwa gatanu twareba ingingo ya gatatu ni ya kane, uyu munsi turareba point ingingo ya gatanu ya gatandatu. Amen. Turacyakomeza mu Imana yacu mukuri. Amina. Reka tutatinze, reka tusome Timotheo wa mbere igice cya gatatu. Timotheo wa kabiri. Timotheo wa kabiri gice cya gatatu murongo wa mbere kugeza ku wa karindwi. 2 Timothée chapitre 3 verset 1 à 7. Yes, reka batusomere. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Timotheo wa kabiri ibice 3 murongo wa mbere kugera kuri karindwi. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, bakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo. Abameze batyo ujye ubatera umugongo, kuko muri abo harimo abagabo bomboka mu mazu, bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Murongo wa karindwi. Bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenye ukuri. Amen. Bari abantu bose bavuze uriya muntu bahora biga iki? Biga ijambo ry'Imana, biga gusenga, biga gukiranuka, biga gutanga, biga amasomo ya Bibiliya, ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. So birabananira kumenya ukuri. Kubera iki bananira kumenya ukuri? Kuko baracyayoborwa na kamere yabo. Si kamere yabo gusa, nuko banze kumvira umwuka w'ukuri, banze kugandukira umwuka w'Iteka, banze kuba umwanya wa mbere Yesu mu buzima bwabo, banze kuba Yesu Kristo umwuka w'ukuri, Yesu Kristo n'Imana ikomeye, banze kumwakira bamuha umwanya wa mbere mu buzima bwabo. Nari bavuga umenye yuko mu minsi y'imperuka azaba ibintu bigoye. Iki gice ni igice gikomeye cyane. Baravuga ngo bari abantu buryo bateye, kuko bari kuyoborwa n'irari n'ubuzima bwabo. Twabivuze kwa gatanu no kwa kane. Imana kuko banze kumvira umwuka ukuri, kuko banze kumvira Imana yarekuye. Imana irekura imbaraga z'ugushukana, umwuka w'ugushukana. Amen. Umwuka w'ugushukana uragenda urabashuka, umwuka w'ikinyoma ubinjiramo ukabashuka, ukabatwara. Kugira umwuka w'ikinyoma aza gushuke, birasaba ko uramuka asange muri wowe icyo bita mu Gifaransa predisposition, cyangwa se predisposition. Muri wowe ari miteguro, witeguye kumwakira, kuko
sorry, kuko wanze kumvira ukuri, kuko wanze kugenda mu kuri, kuko wanze kuganduka, kuko wanze ukuri, wanze kubwira ukuri, ijambo ry'Imana y'ukuri, wanze gusoma ijambo ry'Imana, wanze kugira so uriya muka Imana irakubwira, Imana gushaka kure muka gutya gusa. Imana gambere iragusura ikakoreza muka ukuri, muka ukuri gusura kubwire igihe wanze Imana irongera tena anyo bigerano kuko Imana yoreje umukukuri bantu banze urumva ari banze kumvira ukuri, banze mukwanga ari mu bushake bwacu n'amahitamo yacu. Amen. Mukwanga n'amahitamo yacu, muntu nabwo apfa kwanga ko Yesu nabwo za gufata ngo angi kigiko ya kwanga ikintu n'amahitamo, kwanga cyane amahitamo, kwanga inzira n'amahitamo, kwanga ibyo ukora n'amahitamo. Amen. Kwanga ingeso mbi n'amahitamo yawe, bintu byose n'amahitamo yawe. So Imana kuko Imana tuwe kuitamo binzira iyo tushaka kugendera, Imana tuwe kuitamo ubuzima bwacu, ibyo gukora ubuzima bwacu, ariko ikaratubwira ngo gwaye n'umuka ukuri nguru ukugira ugende mu mukukuri, uyoborwe mu kuri, uyifuza kuyoborwa nanjye nzamuyobora, ariko utifuza kuyoborwa nanjye Imana irekura umuku bushukanye. Turabizira ngo twabisome kwa 4 bari abami babiri Ahabu na Yonatani bagiye basanga umukozi w'Imana Mikaya baramubaza, Mikaya anura uvuge, baramubwira bama briefing, ugomba kuvuga ibyo twakusabye kuvuga. Mikaya aravuga okay. Mikaya nawe agiye mbere aravuga bya bamubwiye, hanyuma Ahabu oya si abya Jonathan sinakubwiye uyu mugabo uravuga ibyo nashaka, sinakubwiye abwa ngo kurahise kangahe uvuge mu izina ry'Imana mu izina ry'Uwiteka Imana y'ukuri. Wewe bagabo nzi neza ko Imana ukorera ni Imana ukuri, ndakurahiza rahira mu izina ry'Imana ukuri, umbwira ukuri gusa, kandi nyamara ukuri bamubwiraga mbere yanga ukuri, ariko sanga umuntu yarashaka kugaragaza ko akunda ukuri nyamara mu mutima we yanga ukuri. Urashaka kubwira abantu bose ukunda ukuri nyamara wanga ukuri, bakubwiye ukuri urarakara, bakubwiye ukuri urivumbura, kuko urebe neza ntabwo ushaka ukuri. Kamere yacu twese turifuza ko batubwire ibitunezeza, turifuza ko batubwira ibintu byiza, turifuza ko batubeka compliment, washokoje neza, wisize neza, ni byiza, ariko ari ukuri. Ibintu byose nubwo batubwira amagambo meza, ariko amagambo meza kumubwira n'ijambo ry'Imana. So bari abantu banze ijambo ry'Imana, avuga ngo Imana irekura muko bushukanye winjira mahanuzi sedesias, winjira mahanuzi bahanura umwami ibinyoma kugira ngo bapfe. Abantu benshi cyane bahanuriye ikinyoma barapfuye. Ejo nari kuvuga n'umukozi w'Imana umwe, turi kuvugana turi kuganira nawe, arambwira ngo turi kuvuga aramwe ndamubwira ngo urabona uriya ingo zasenyutse, ingo mugabo yabyaye abana ni foto navuga photocopy y'umugabo, photocopy. Urumva photocopy sinzi ko bivuga, c'est comme si bafashe umugabo bashira muri machine bafora photocopy y'umugabo, uriya mugore yabyaye na n'ikintu kimwe bana be bafite, ariko abahanuzi kuko yemeye umuko bushukanye, nabingize twirinde umuko bushukanye muri iki gihe urari kandi kugendagenda. Umuko yemeye umuko bushukanye afite akazi keza, umuko bushukanye urinjira, umuko bushukanye uragenda, umuko bushukanye urinjira mu rugo rwe boro bamubwira ko umugore we, bamubwira ko bari abana sabana be, kandi urebe abana n'impumyi yabona ko abana n'abana be, n'impumyi n'ababare baramubwira ngo umugore wawe kwanza yagendaga n'abantu bakomeye, bari abana na sabana bawe, atajya kwanga umugore we, asiga abana be, atandukana n'umugore n'abana, nyamara abana bose barasanase ni papa wabo. Urebe uriya mugabo uyu munsi, umurebe ubona ko ari ikintu aguze mu mutwe we mu buzima bwe, kuko yemeye imbaraga z'ubushukanye. Nyamara nuko ari igihe kimwe ndibuka bamusuraga, ari umunsi umwe twicaje uriya mugabo sizibagirwa, turamubwira ariko nyamara ibintu bari kuvuga ni ikinyoma, ariko kuko bigitanga kuko yanze kumvira ukuri, Imana irekura imbaraga z'ubushukanye. Siwe gusa, abantu benshi cyane
namwe nabizi ko muzi abantu benshi mufite no muhamya ingo zasenyutse, abantu bangiritse, abantu banganye, ugasanga umuntu yanzundi kuko bakubwiye kanaka n'umuruzi, kanaka n'umujura, ukamwanga. Do you have evidence? Esa ry'umuka akubwiye. Kandi kenshi usanga umuka yambwiye, nyamara urebe neza bitangiye ku ijambo, umuka ubushukanyi uraza ukakubwira. Amen. Twirinde ibintu bimwe na bimwe. Amina. Kuko tukombogera mu nzira z'Imana. Uyu muko tutangiye ano muri iki gice baravuga ngo imbaraga z'ubushukanyi, murongo wa 6 twabisomye. Nuko muri bo arimo abagabo bomboka mu mazu bakajyaga bagore batagira umutima. Mu Kinyarwanda nuko babivuga, ariko mu Gifaransa biratandukanye no mu Cyongereza. Baravuga ngo reka nsome mu Gifaransa cyangwa se mu Cyongereza ngo baravuga ngo ya mu kiragiye arabantu binjira mu nzu y'abagore ikaptive bakafata abagore babandi, abagore weak, bagore bali weak. Il en est parmi eux qui s'introduisent dans les maisons, donc barinja mu mazu no mu sengero, et qui captivent des femmes d'un esprit faible et borné. Baka captiva un esprit faible et borné. Ukasanga umugore ameze neza ndakiwabuze mu rugo. Ameze neza ndakiwabuze mu rugo, afite akazi keza, yize amashuri, ariko ukasanga umuhanuzi sinzi yavuyaga naye none utari n'umuhanuzi, mumbabarisa abahanuzi, umuteka mutwe akaza akakubwira ibintu, akakubwira akemeza umugore w'abandi akamutwara. Kubera iki? Kuko captive les esprits faibles. Iki kuma batwara nuko esprit are faible, the spirit are weak. Spirit kuba weak birashaka iki? Umuka kugira ngo nugire imbaraga birashaka kuvuga ko urugaburira gusa umubiri wawe, kaunga ukarya ukamera neza friti, ariko muka na mwanya w'amasengesho ugira, na mwanya wo gusomesha mu ryo ugira, ntabwo ugaburira umuka wawe. Uhora wita ku mubiri, kwambara, kwiga, kumera neza, ibyo winezeza, ariko your spirit is weak. Muka wawe urapfuye, muka wawe ugoye kwa shorukuru bwaki. Na niyo mpamvu muka ugoye bwaki kuko witaho umuntu afite ibice bitatu, afite umubiri, bugingo n'umuka. Iryo gabura gusa mubiri wo uramera neza, mubiri urabyibuha, c'est bien mubiri ushobora kubyibuha, ariko tugomba no komeza tukagaburira, ntabwo tugomba kugabura gusa umubiri, tugomba no kugabura umuka wacu. Amen. Tukagabura umuka wacu, tukagabura ubuzima bwacu, tukagabura, amen, tukagabura umuka, ijambo ry'Imana, amasengesho, gushaka Imana. Kandi biriyo nibyo by'ingenzi. Abantu sasa barashaka gusa kugabura umubiri. Ugabura umubiri utagabura umuka. Niyo mpamvu bari bagore batwara. Muruva batwara chargé de péché, agité par les passions de toute espèce. Baratwarwa bakagenda. Baratwara kubera ari imibiri yabo. Uyu munsi ashaka kutusoma Yohana mbere igice cya 4 murongo wa 6. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Ariko twebweho turabi Imana, kandi uzi Imana aratwumvira. Naho utari uw'Imana ntatwumvira. Icyo nicyo kitumenyesha umwuka w'ukuri n'umwuka uyobya uwo ari wo. Amen. Amen. Reka basubire mu boro uve umurongo umeze. Ariko twebweho turabi Imana. Turabande? Turabi Imana. Kandi uzi Imana aratwumvira. Naho utari uw'Imana ntatwumvira. Amen. Icyo nicyo kitumenyesha umwuka w'ukuri. Amen. N'umwuka uyobya uwo ari wo. Ariko twebwe turabi Imana, turabara Imana. Kandi uzi Imana aratwumvira. Uzi Imana yumvira. Amen. Watumye n'umuka witeka. Baravuga naho utari uw'Imana namumvira.
biragoye kugira umuntu yumvira Imana atari Imana. Uzagerageza bikakunanira. Niyo mpamvu ubona umuntu akagerageza akashaka gukiranuka. Abantu bafata ibyemezo gukiranuka. Abantu bafata ibyemezo yo kureka sigara cyangwa se gusiga inzoga, gusiga ubusambanyi, gusiga masturbation n'ibintu byose. Ukafata ibyemezo gusiga ubujura, ukasanga biramunaniye. Kubera iki? In fact bigomba kukunanira kuko ntabwo uri Imana. Uw'Imana agambira ikintu akakereka Imana. Nibyo kuri uw'Imana nabyo birashobora kumunanira. Igihe bikunaniye kuko biruta imbaraga utabaza Imana. Amen. Utubwira Imana, Mana ari ikintu kinaniye. Ari ikintu nifuza kureka mu buzima bwanjye. Ari ikintu nifuza gutandukana cyo mu buzima bwanjye. Ngwino ushoboze. Amen. Kuko uri uw'Imana. Uw'Imana azi Imana. Muzi ibintu byinshi bitunanira kubera iki? Kuko ntabwo tuzi Imana yacu. Wabwira ko uzi Imana yawe ndakubwira ntabwo. Never. You don't know your God. Uzi Imana ye. Agenda yemye avuga mu Mana. Uzi ko ushobora no kukana. Uzi ko ushobora no kugenda gutya imbwa ikamoka. Imbwa imeze nabi ikashaka kukuruma bwawe wa mbwawe ntabunzi. Uriyenza kuri ngewe ni umwana w'Imana. Uwo muri ngewe ni Imana yakuremye. So uriya umuntu uzi Imana ye. Ariko bonye umuntu baba we napfuye imbwa irangirira. Uriya ntabwo azi Imana ye. So ntabwo azi uri muri we. Ari tugaragara ko ntabwo tuzi Imana yacu. Ukabasanga umuntu ari gutinya umurozi, wese uzi Imana yawe. Ntabwo uzi Imana yawe. Umuntu akakubwira ijambo ye baba we ndapfuye, ntabwo uzi Imana yawe. Imana yacu iri au-delà des circonstances. Circonstances zose abantu bahomba birabareba. Ngewe sinzahomba kuko Imana yanjye iri hejuru y'ibintu byose. Nimba Imana yategetse ko Petero agere hejuru y'amazi, so Imana yacu iri au-delà, iri above the law of the nature. Imana iri au-delà, au-dessus de la loi de la nature. Imana yategeka uyu munsi abantu bose bakahomba ariko wowe ukunguka. Nubwo crise covid irari abantu babuze akazi ariko ukabona akazi. Sinzi Imana kuko Imana yawe ni Imana ikomeye. Ni Imana ivuga ijambo bikaba. Amen. Ni Imana ivuga ijambo bikaba. Ni Imana itangaje. Amen. Tugomba kumenya Imana yacu. Ariko nawe utari Imana ntabwo ushobora kumvira Imana hanyuma akomeza ngo icyo nicyo kitumenyesha umwuka w'ukuri n'umwuka uyobya uwo ari we. Murumva ko ari imyuka mibi. Ari umwuka w'Imana bawise umwuka w'ukuri. Umwuka w'ukuri sabudika atuyobora mu kuri. Uzi Imana azayoborwa n'umwuka w'ukuri, ariko utazi Imana azayoborwa n'umwuka uyobya. Abantu benshi barayoba. Ukasanga umuntu yari yuzuye impano, yari umucuranzi cyangwa se muri muteye ubwoba, uzuye amavuta, ariko ukamureba Satani akamusura umunsi umwe akamuye wowe ntabwo ufite impano gusa yo kuririmba, ufite n'impano n'impano. Ufite n'impano yo kuba sinzi pastor cyangwa se apotre kisi akakukura mu mpano yawe, akakura muri position yawe. Impamvu akura mu position kuko arifuza gusenya ubuzima bwawe. Akakubwira you are a business. Ukagenda wabikora Imana ikubwiye, ariko tuyirinde. Satani afite umwuka wo kuyoba kandi abantu benshi cyane ari kubatwara. Amina. Undi murongo ushaka kudusoma atuze gutanga mirongo. Yohana gice cya 8. Yohana gice cya 8 murongo wa 24 kugeza 27. Jean chapitre 8 verset 44 à 48 à 47. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Mukomoka kuri so Satani. Kandi ibyo so ararikira nibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi, kandi ntiyahagaze mu by'ukuri, kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma aravuga iby'ubwe, kuko ari umunyabinyoma, kandi ni se w'ibinyoma. Ariko jewe kuko mbabwira iby'ukuri ntimunyizera. Kuko mbabwira iby'ukuri ntabwo nimwizera. Uzi kubera iki? Kuko ari predisposition yo kutakunda ukuri. Umuntu arifuza ko bamubwira ibyo yifuza.
uzatera imbere. Ndi kubona wowe ujya muri Amerika, ari umukozi umusore w'Imana, tuza komeza na vese, ari umusore w'Imana umwe inshuti yacu yumvaga afite umuhamagaro, baramubwiye nyamara wowe tukuganira nawe tukubaza so tuwaganira nyuma gusenga, aratubwira ngo we Imana yamubwiye kandi yakubona ko we agomba kujya gukorera Imana mu Budagi, aganeze mu Budagi ngo ambura ambura urazi se ndugu yangu wowe ntabwo mazi kubera iki ambura, kumbi yarashaze muri Google n'ahandi. Ambura niyo aba uruganda rwa Benz, ngo abakozi bakora muri Benz baza kasegiwe mbega burabona irari iramutwara dakoke ufite na passport nayo ufite, so uzagenda gute, uzaguruka indege ni yaso ari sebi y'amafaranga ufite ngo Imana izashoboza. Okay, Imana izagushoboza ko Imana igivuze ariko ukaribuza ikidagi ntacyo nzi, ariko ariko umuntu umuko w'ikinyoma wamutwaye. Amen. Turamubwira nyamara ibyo uvuga si by'Imana uri kurarikira, aka no turicaga mwarika tangira kwanza ukorera Imana. Ko twatuziranye twatuzi ingeso afite ingeso y'ubuhesi yo gukunda abakobwa, yamwe nyamara ari ingeso ufite ameze neza. Uzajya muri Amerika ni ingeso uzagwariya ari na uzagarama uzabatapi. Oh no, nta kibazo. Abantu benshi bashobya urashobgenda shinga imizi, so we ashobgenda avuga ashobgenda. Okay, nyuma imisi mikeya tuza kumva ngo yaguye umusambanyi. Ntabwo byarangiyeho, yagiye mu gihugu cy'abaturanyi aterinda umukobwa w'abandi, umugore w'abandi afite faranga n'inzu n'imodoka, amwinjira mu nzu we, amwinjira mu ari babyara bana batatu. Budagi burashira ari mu gihugu cy'abaturanyi. Numubwire tera ko nyamara yari umukozi w'Imana w'uzuma amavuta muvuga butumwa. Imana iragenda, Imana irashira. Umuka y'ubushukani, umuka yarafite ese uri yakona muhamagaro, afite umuhamagaro w'iteka. Birashoboka ahantu Imana yamushakaga, birashoboka Imana yamushakaga ahantu mu Rwanda n'ahandi. Birashoboka yagutangira ko akakorera Imana, akaguma ku birenge by'Uwiteka, akakorera Imana kugeza Imana yonyine. Ariko kubera irari ry'umutima we, irari Satani azamukira ku irari dufite, ibyo twifuza nicyo wifuza. Okay, ndakikuha ndaguha icyo wifuza, ariko nsenye muhamagaro wawe, nsenye buzima bwawe, kuyobye kuvane mu nzira, kukure mu nzira, uve mu nzira neza, ukava mu nzira ukagenda ukarimbuka. Komeza kusubira mu 15 komeze. Ariko jewe kuko mbabwira iby'ukuri ntimunyizera. Ninde muri mwe unshinja icyaha ko mvuga ukuri? Niki gituma mutanyizera? Uw'Imana yumva amagambo y'Imana, mwebwe igituma mutumva nuko mutaraba Imana. Amen. Urumva ano impamvu mutumva kuko ntabwo muri ab'Imana. Tugomba kuba ab'Imana kugira ngo tumve ijambo ry'Imana. Mukomoka kuri Satani kandi ibyo so ararikira nibyo namwe mushaka kora. Uwo yaherekera kose ari umwicana. Satani ni umwicana, nta kindi yifuza kora ubuzima bwawe, nta kindi Satani yifuza. Wifuza ko Satani arifuza guteza imbere. Satani n'umunsi umwe azifuza guteza imbere abajya ku bapfumu, abaraguza, abambaye impiri. Reka babwire ano kambara sinzi akagozi n'utuntu bagushize, umenye ko Satani ntabwo n'umunsi umwe Satani azifuza gutera imbere. Satani icyo yifuza ni ukukurimbura, kwangiza ubuzima bwawe, kandi ntiyahagaze mu by'ukuri, kuko ukuri kutari muri we, ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma aravuga ibye, navuga ibinyoma avuga ibye, avuga bya we. Satani ni ikinyoma, ibye ubwe ko ari umunyabinyoma kandi se umunyabinyoma. Ariko ngewe kuko mbabwiye ukuri, urumva, kuko Yesu atubwira ukuri, abantu banga ukuri. Kuko abantu Yesu babwira ukuri, Yesu bamwanze, bajya gusaba Barnaba. Ibaze, birababaje. Yesu nta cyaha yakoze. Pilato araza ngo rega
murashaka nde? Yesu byamusaba Barnaba mujura. Kubera iki? Bahisemo mujura, bahisemo ikinyoma banga ukuri. Kuko ukuri kwatumaga batumva batameze neza. Ese wowe ukunda ukuri? Ukuma mu kuri? Amen. Ninde muri mwe mushinja icyaha? Yesu ukumaza ko mvuga ukuri. Ese acyafite ko mvuga ukuri? Niki gituma mutanyizera kandi mbabwira ukuri? Nanjye ngakubaza, kubera iki utizera Imana kandi Imana ikubwira ukuri? Uw'Imana yumva amagambo y'Imana. Uw'Imana wakira Yesu Kristo umukiza we yumva amagambo y'Imana. Mwebwe igituma mutumva nuko mutari ab'Imana. Igituma mutumva nuko mutari ab'Imana, mutari abana b'Imana. Muri abaturanyi, muri bapitanjira, mufite amakuru y'iwacu. Hari umuntu ushobora kuba afite amakuru y'Amerika yose, akamenya amakuru y'Amerika, akamenya n'imijyi y'Amerika byose, ariko ntabwo aragira muri Amerika. Ashobora no kuba muri Amerika, akaba muri Amerika kuko azi amaturi, ariko si umunyamerika. Azi uburyo abanyamerika bitwara, ariko si umunyamerika. Kuko na n'umunsi umwe yiyemeje kuba umunyamerika. Igihe wiyemeza kuba umunyamerika, wiyemeza kugendera ku mategeko ya Amerika. Amina. Igihe umuntu yiyemeje kuba umwana w'Imana, yiyemeza kugenda amategeko y'ubwami bw'ijuru. Amen. Amategeko y'Imana, amategeko y'Imana yose. Igihe itegeko rimwe utujuje itegeko rimwe, urabihanirwa. Amen. Si imikino, urabihanirwa. Kuko njyewe n'umunyarwanda nujuje amategeko y'u Rwanda asaba, ngomba kumana kahanwa, ngomba kumvira ubuyobozi. Amina. Na niyo Imana avuga abatari b'Imana biragoye kugira ngo bumve ijambo ry'Imana. Murongo wa nyuma dusoma Yohana 14 murongo wa 17. Hanyuma turabaturanyije. Yohana 14 murongo wa 17. Niwe mwuka w'ukuri. Yego. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa, kuko batamurora kandi batamuzi. Ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Amen. Amen, amen, amen. Ijambo ry'Imana riraryoshe. Niwe mwuka w'ukuri. Ariko reka tuzamuke tutaki umurongo wa 15. Nimukunda, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Murumva, nimunkunda ni Yesu. Nitukunda Yesu. Yesu ninde? Ni ukuri, umuka n'ubugingo. Yohana igice 14 murongo wa 6. Ni njye nzira, ukuri n'ubugingo. So Yesu nawe ni ukuri. Nimunkunda muzitondera. Tukunde kwanza Yesu, muzitondera amategeko. Komeza. Nanjye nzasaba Data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. So Imana izaba umufasha uzabafasha. Yesu ntabwo ukene mufasha. Sinzi mwe bari kugiye ukene mufasha. Kene mufasha. Kene mufasha kuyobora. Kene mufasha kunyereka inzira. Kene mufasha kurera abana banjye. Kene mufasha kurera ubwoko bw'Imana. Kene mufasha mu gitondo akambwira muri ugomba kwitwara. Kene mufasha reka kwikakaza urwo ushoboye iki. Twese tukene mufasha. Yesu neza ko tukene mufasha. Naniwe ngo mboza mufasha. Hanyuma komeza. Uwo niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa, kuko batamurora kandi batamuzi. Ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Amen. Niwe uri amufasha, niwe umwuka w'ukuri. Mwanyumvise neza? Niwe umwuka w'iki? Umwuka w'ukuri. Si umwuka w'ikinyoma. Twabisoma imbere. Amen. Yohana kile gice tusome umwuka w'ikinyoma. Ano umwuka we ni umwuka w'ukuri. Nibishoboka ko ab'isi bamuhabwa. Nibishoboka ko muhabwa. Kuko batamurora, batamuzi, ntabwo bamuzi, kandi batamurora kandi batamuzi.
ariko mwebweho muramuzi. Impamvu muzi iki? Kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Azaba muri twe. Ninde uba muri twe? Yesu. Yesu aba muri twe. Igihe Yesu abaye muri twe, yinjiye muri twebwe nk'umwami mukiza wacu, umucunguzi wacu, azana umwuka wera. Umwuka wera akaguma muri twe, umwuka wera akaganza muri twe. Umwuka w'ukuri niyo uzatuyobora mu kuri. Amina. Niyo mpamvu bikugora, niyo mpamvu bikugoye. Ingingo ushaka kuvuga turangiza. Kwa kane twabonye ingingo, no kwa gatanu twabonye. Kwa gatanu twabonye ingingo ya gatanu vuba vuba. Imana yacu mu kuturema yaturemiye kugira ngo tugende mu kuri kwayo. Yaratuhaye guhitamo mu buzima bwacu. Ikifuzo cye nuko tugendera tuyoborwa mu kuri. Ikifuzo cy'Imana nuko tugendera kandi tuyoborwa mu kuri. Twabishobora gusa tukunda kandi tuguma mu kuri. Ingingo ya kane, imibiri muri twe, kamere yacu, umuntu wa kera, Michel wa kera, uriya uwihagararaho bakakubwira ngo ntabwo muzi, uyu muntu aransuzugura ntabwo nzi, njyewe ntabwo nzi, on me connaît pas, on ne faut pas blaguer avec moi, don't mess up with me. That's the old person. Umuntu wa kera, uriya muntu reka uyu munsi ndashaka gusaba ikintu kimwe, mujyane ku musaraba. Please, nureke uriya muntu agiye jyama nawe, aguma nawe, njye nawe, mujyane ku musaraba vuba. Mujyane ku musaraba, mubwiye Yesu ngo uzane umuntu wa kera na kamere ye. Ndashaka ko bambe ku musaraba, abambe ku musaraba, umusigara nawe ku musaraba, hanyuma ume kamere ye. Umindure kiremwa gisha, kuko uyu muntu arananije. Aza kunaniza kusenga, aza kunaniza kuyobora kugenda mu nzira zawe, mu nzira zikiranuka, aza kunaniza, azahora kunaniza. Uzashaka kubyuka usenge, uzumva arakubwira ariko urashaka gusengera iki? Urashaka kutangira cyo hapo, urashaka kuyatangira iki? Papa stay. Urashaka gusenga hapo, wowe urashaka gukora iki? Usenge, reka abandi basenge wowe uryama. Nyamara icyo arakubesha. Umuntu wa kera, kamere wa kera, mujyane ku musaraba. Kuko uriya no tuyobora mu bikinyoma. Uyu munsi gigwa gatanu, uw'Imana wese akunda Imana. Uw'Imana wese, umwana w'Imana wese, the one who belong to God, celui qui appartient à Dieu. Avant, nous sommes dans le Christ, j'appartiens à Dieu, mais en réalité, tu n'appartiens pas à Dieu. Urumwana muturanye, uri mupitanjia, ufite resident card, ariko na ufite citizenship, ufite permis de séjour, ariko na ufite nationalité. Ariko uw'Imana wese akunda Imana, uw'Imana akunda Imana, yumvira Imana, akunda ukuri. Ariko utari w'Imana bizamugora, utari w'Imana bizamugora kunda Imana, bizamugora kugenda mu nzira z'Imana, bizamugora gukora ubushake bw'Imana, bizamugora kuvugisha ukuri, bizamugora kuvuga ukuri, bizamugora. Erega nawe siwe, tushobozwa byose na Kristo utuye imbaraga. Ni Kristo uri twe udushoboza kuba ukuri no kugenda mu kuri. Ngingo ya gatandatu, nta wundi wagufasha gukunda ukuri no kugira ukuri usibwe umwuka w'ukuri. Nta wundi wagufasha gukunda ukuri no kugira ukuri mu buzima bwawe usibwe umwuka w'ukuri, kuko niwo twahawe kugira ngo tuyobore ukuri. Umwuka w'ukuri ni umwuka wera. So utafite Yesu mu buzima bwawe ntabwo ufite umwuka wera. Ari abantu bafite Yesu yinjiye mu buzima bwawe, Yesu niwe utegeka mu buzima bwawe. Ariko kubera ubuzima, kubera uriya muntu avuze all person, umuntu wa kera, kamere ya kera, bigeze hano, kamere ya kera arakora iki? Akora kudeta. Kamere ya kera ni champion mu kudeta, kandi igihe abikoze nawe ubimenye. Akora kudeta, akashira Yesu ku ruhande. Yesu aracyari mu buzima bwawe. Yesu aracyari mu buzima bwawe, aracyari mwami, aracyari mucunguzi wawe, ariko ntabwo akiri mwami wawe. Aracyari mwami wawe, ari mu buzima bwawe, ariko ari ku ruhande. Si utegeka. Utegeka mena n'umuntu wa kera, kamere ya kera, ingeso za kera. Kandi imeze gutya, umwuka wera ntabwo ushobora kuyobora. Umwuka wera ntabwo akoresha ubuzima bwawe. Kuna wundi wagufasha usibye umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana niyo udufasha gukunda Imana.
Mwuka w'Imana niyo dufasha kugenda mu kuri. Mwuka w'Imana dufasha, amen, kumva ukuri. Murabona bashobora kukubwira ukuri, bakigisha ukuri hano, bakavuga ukuri bavuga bari abantu. Bari abantu bafite ubwibone, bafite iki. Nyamara urebe neza ni kamere mu wa kera. Akakubwira ko ntabwo ugomba kuganuka, wowe ntabwo ugomba kuganuka, ntabwo ugomba guca bugufi, ntabwo ugomba kuyoborwa, ntabwo uri umugabo nawe. Uri umugabo nawe. Kubera kwemera kuyoborwa. Ukumva ntabwo ushaka kuyoborwa, ntabwo ushaka kubwirwa. Nta wundi wakufasha ukunda kugira ukuri usibye umwuka w'Imana. Umwuka w'ukuri azakuyobora mu kuri. Ariko utawufite azagenda mu kinyoma. Hari abantu bari kugenda mu kinyoma. Hari abantu bapfuye ko bagenda mu kinyoma. Hari abantu batazagera ku ntego y'ubuzima bwabo. Abantu benshi batazagera ku destiny yabo. Zaburi ya 23 avuga ngo mu Yesu niyo mungeri mwiza. Hari abantu batazagera ku destiny yabo. Amen. Kuri destination y'ubuzima bwabo. Impamvu batazageraho ni kubera umwuka w'ikinyoma. Umwuka w'ikinyoma arifuza kusenga. Reka tuwumirize tusenge. Ndashaka dusenge ubwira Imana. Mana, ndifuza ungire neza. Ndifuza ungende. Ndifuza umfashe. Nimba utafite Yesu mu buzima bwawe, uyu munsi reka kubwira. Wabwira Yesu ngwino winjire mu buzima bwawe. Birashoboka ukiri umwana, ukiri muto, mu gihe kimwe mu buzima bwawe warasengaga. Ariko byageze hano umuntu wa kera aragutegeka, akora kudeta, ashira Yesu ku ruhande, afata control ubuzima bwawe, arakuyobora, aragutegeka. Kandi igihe akuyoboye azatuma utagera ku ntego y'ubuzima bwawe, azasenya ubuzima bwawe. Umugambi afite ni gusenya no gutsemba ikintu cyose witeka. Umwuka witeka ari kureba mu buzima bwawe. Igihe kirageze uce bugufi, wakire Yesu Kristo umukiza wawe. We Yesu Kristo ubuzima bwawe, umwature bw'Imana, uce bugufi, ngwaye ubuzima bwawe. Ngwino mbere umwana n'umucunguzi, ngwino ntegeke. Kuko igihe umwakiye uzakira umwuka ukuri. Turaza gusenga. Cyangwa se kategori ya kabiri, urifuza umuntu wa kera ufite Yesu, ariko uriya muntu wa kera, kandi ababwira umuntu wa kera ntabwo apfa kuva mu buzima bwacu. Umuntu wa kera, kamere ya kera ntabwo byoroshye. Erega ni wowe. Uyu munsi tubwire Yesu naje ku musaraba. Muzanye ku musaraba, nifuza kumusira ku musaraba. Ndambiwe kuyoborwa nawe. Ndarambiwe ikinyoma cye. Ndifuza kuyoborwa n'umwuka ukuri. Ndifuza kuganduka. Ndifuza guca bugufi. Ndifuza unyuzuze n'impano yawe n'imbaraga zawe. Ndifuza kugera ku ntego y'ubuzima bwanjye, aho wategetse ko ngomba kuba. Tusenge, tubwire umwuka w'ukuri ngwino unyuzuremo, ngwino ufashe, kuko nta wundi wakufasha kumushyira ku musaraba usi umwuka w'ukuri. Kuko umwuka w'ukuri niwo urondora. Amen. C'est celui qui discerne la vérité et le mensonge. Umwuka w'ukuri niwo urondora, wowe ntabwo kuko uri kurwana n'umuntu wa kera, ariko umwuka w'ukuri yinjire muri twe, atuzuremo, arondore, atwereke ibintu bya kera, tujyane umuntu wa kera ku musaraba. Reka dusenge.